Panure kanchuri nimbamba tire Iki noneka kumutima Iki ugu chachu kigeza temba yemre Beka gisha kigana he Nakira keshe kuririmba maoro Narira none ngira nsave Haruko nibaza kondiko ndarota Iyo mbonyi bibo musi Mutima wanje ukuririra Burundi Chariki huko chamata nubuki Tukavibururi tugashiki ngozi yemwe Aho tuba twigiriye I Rwanda Utinye ibikoko bumaze kwira Warakomanga ugeze hose Umuntu atakuzi akaguhindaro Kakuzi mana gasasuka jama Waburusha gashusha maza gakanda Uke yuga komeza urugendo Nitukira abantu turi nyamaswa Twikaye tumaramare Twarahemukiye sogokuru yemwe Twaricanye turi bamwe Twaracumuye ku mana yo mu ijuru Twarashesha amaraso Twari dukwiye kugirira n'ikigongwe Nk'uko Imana yakitugiriye Inzo mukujo Yungizerumariza nivipufi wewe Bafakene nyingi ubu chachu Akirabanya jihugu nguwa mere magabo Vitegurire kukwa nyumansi Bagie kurugamba wafatanye munda Abatu uta batu uta batu abaganwa Baraja usi nzuzi zitagiri viraro Barabanya nyingoni na mgeni ngwe Kumarizarate shukutara Tebara hunga Tuguruguru araganza Ingikava manga washike Nikitavo chera mukiganza Atimana yo mwijuri rera yemwe Kiranga yambu kwa mabanga Atupima mazura, atupimi virenge Tuteri ngwara ya macakubiri Uonga ora mukuta nyumukenge Niwe ya hindu tumukeba Uonga ora musangi yumurora Niwe ya huonyo kwa bawe bose Nitukira abantu turi nyamaswa Twigaye tumaramare Twarahemukiye sogokuru yemwe Twaricanye turi bamwe Twaracumuye ku mana yo mu ijuru Twarashesha amaraso Nimuze tugiriranire ikigongwe Nk'uko Imana yakitugiriye Kuona ko twabuze twese yemwe Tuguma dutera n'amajambo Umuhutu ati abatutsi baraduboneje Umutusi ati abahutu baratumaze Umutwa ati jewe ivyanje n'ibindi Kuko nkumirwa n'amoko yose Ab'ingoma z'abami bakidodomba Ati yo twava teho twarahonye Atahari umwami kazi yasigaye ibisaka Ahari umuganwa ho hari umuganwa Mbega yemwe ivyo vyadaditswe nande Ninazo bidadanura Oh, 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 oh.
makuru ntitukira abantu turi inyamaswa ngo twigaye kandi tumaramare niko niyo mwungereye unari yabivuze niko yabibonye ubu rero ndagize ngo mukomere cyane mwese aho muherereye n'umukunzi wanyu makunda baramukije aho muherereye ku isi hose aho muri ndagira ngo rero tuganire nk'uko bisanzwe kandi dukomeze ikiganiro cyacu kijyanye n'ibyo binywa amaraso nyine niyo mwungereye unari avuga ko nibyo dusigaye dutinya kurusha uko twahora dutinya ibikoko izo nyamaswa ubwo rero mu maperereza mu makuru n'ubundi arenze ku yandi nari mfite kandi byuzuzanya nuko cya kinywa amaraso inoseni naraye mberetse nuko nyine ari umwicanyi kabombo kandi ngo n'ubundi nakare hose yiberaga muri Houston Texas urumva ko rero za mfumvuga babantu bagomba kwicwa n'ubundi yahoraga yiryamiye hangaha hari habaye iwe mu rugo aka kanya sindamenya ngo yakinjuye cyangwa se aracyara hangaha inibyo ntegereje kumenya ariko amakuru ndaza kuyatora gato gato kuko hariho abagenzi bambwiye bati mwatinze kubimenya uriya mwicanyi muri Houston ni nk'imuhira iwe murumva ko rero ntabwo byoroshye uyu munsi rero andi makuru kandi ateye ubwoba nyine y'uwo mwicanyi nuko urupfu rw'umusaza Nyetera Antoine abazi nyiraneza ahetse rubaduka ku makuru numvise nuko uriya mutama niwe yari yarashushanyije iriya picture yari iri ku noti y'ijana murayibuka mwese dore rero ngo uko byagenze uko Nyetera babivugira mu matamata batabivuga beruye nk'amako nuko ngo umunsi nyine icyo kinywa amaraso kiriwe kimuhereza kutuyoga ari wo munsi nyine uwo musaza yaradusomyeho bwa nyuma biranugwanugwa biravugwa babivugira mu matamata ariko banga kubyeru ariko kandi bakavuga ati uko biri kose nta wundi muntu azize dore umuntu birirwanye n'uyu nguyu murantunga kuko jyewe simba mu burigi n'amakuru mba nahawe kandi nkayahabwa n'abantu n'ubundi dusanzwe tuvugana cyangwa se abantu bashobora kumbwira bati mako inamba yawe twayibonye dore uko bimeze nuku ubwo rero murumva ko uwo noseni rero amaraso yo mutama birabibindi ntabe ari wowe amaraso rero yaba atangiye kukugaruka kuko uriya mutama Nyetera nta kibi kiwe twigiye tumumenyaho nta jambo ribiryiwe yari umuntu wibaniraga n'abandi mu mahoro kandi akunda igihugu atagikundira mu bwoko cyangwa muhiza nguni uwo musaza usomye amateka yiwe urabyumva neza ubwo rero murumva ko mu byukuri uyu noseni ntabwo ari umuntu woroshye ntabwo ari umuntu afite umutima w'abantu byabinde abantu bishuka rero ahubwo ubu tugomba kumenya ngo ni bande bacumbikira uwo mwicanye kuko birumvikana neza ko umuntu ashobora gucumbikira umuntu atazi misiyo ze birashoboka ariko kandi ku makuru ye mfite nuko uyu mwicanye nkuko nabibabwiye ntabwo ari ubwa mbere nababwiye Juvenal mu Bubiligi mbabwira ko kuri misiyo y'uriya muntu karegeya n'ubundi ngo yari ayirimo ariko ku munota wa nyuma niho byapfuye ariko ubundi yagombaga gukora akazi hamwe n'abandi bicanye urumva rero ko uyu noseni ntabwo ari umuntu asanzwe abirinda mwirinde kandi babandi batanga amapetisiyo uyu muntu ategerezwa gutangirwa petisiyo agashyikirizwa inkiko ikindi kandi abantu mwamundusha bakuru hano muri Houston Texas ndabizi neza ko bamwe mu ntore batangiye kumbwira ati makuko ibyo bintu nibyo hari imigambi y'ubwicanyi twagiye dukangurirwa gukora bibaye ngombwa ko twabikora ndetse bakabidukangurira ariko bamwe bagiye bimuka abandi bakahava abandi bakabivamo abandi bagahindura amanimero ya telefone kubera ko ibyo bikorwa batari bashimishijwe nabyo murumva rero ko mu byukuri ibyo tuvuga ntabwo ari urwango ibyo tuvuga ntabwo ari amakuru duhimbye abantu benshi bicwa no kujandajanda abantu benshi bicwa n'imiteto abantu benshi bicwa no kudakurikirana amakuru abantu benshi bicwa nuko babona abandi bapfa ntibagire igishyika cyangwa se ngo bumve ko ibyo bintu bababaje ahubwo bakabona ko nibisanzwe abandi bakigira batesi abandi bakigira ntibimveho ntibinturukeho yewe rero inzara nimwe nahisemo nuko umwicanyi n'umwicanyi yaba ari umwicanyi w'umuhutu yaba ari umwicanyi w'umututsi abo bose kuri jyewe nabicanyi nta nshuti nk'iyo nkeneye kandi inshuti nyine za zindi zigira ngo
ngo jewe ngo abantu bose ngo turagendana ngo jewe ngo ntavangura ngira ariko kandi ubugoryi ubucucu n'uburyarya bibuzuye kuko be nabo ngabo nyine nibo ba Yuda Iskarioti hari abantu umunsi umwe tugiye tuganira turaganira bati we makorero ntabwo uri mwiza kubera ko ufite kamera ku nzu iwawe ziriya kamera nizo tuma tutagutemberera kubera ko umuntu yizera abandi ngo ntabwo agomba kugira kamera narabarebye mu mitwe yabo ndabitegereza nsanga ni amadebe mu yandi nsanga ahubwo bashobora kuba ari abagambanyi nsanga nta cyiza kiba cyakuzanye aho hantu kubera ko aho tunyura hose muri Amerika muzambwire itara ko usimba amatara abiri aho ukatira nta kamera ihari kubera iki ziriya kamera zihari ni umutekano wo mu muhanda wowe rero iyo utwaye imodoka neza mu muhanda wawe kamera ntabyo musana nta n'ikibazo igukurikiranaho ubwo rero abantu nkabo ngabo nagiye mbumva kandi nkarita mu gutwi nkinumira kubera ko kamera ni ry'umuntu kamera ntacyo ivuze kamera niyo gutanga amakuru ubwo rero batinya kamera muri tonde kweri ntimuzagere kwa mako kubera ko nubundi nta mwizero w'abantu b'uyu munsi nkuko uyu Leonard abivuga ubu dusigaye dutinya abantu ibikoko n'abagenzi turibanira andi makuru rero nshobora kuba mfite aka kanya kubera ko narinzanye aya makuru nyine yinyongera kugira ngo mwumve neza ko ibyo tuba tuvuga atari ibyo dutoraguye mu muhanda ahubwo ari uko abantu baratinye kugira icyo bavuga nuko hari umuvandimwe yigeze kunyohereza ubutumwa bwiwe reka mburondere umuvandimwe yazindutse amubutumwa Imana imfashije nkaburonka ndabubaha kanze ndebe uko bimeze butumwa bw'uwo muntu aragira ati nubwambe narimba mubonye ariko aragira ati makokomera cyane nkunda gukurikirana ibitekerezo byawe komerezaho byatumye nshakisha namba yawe nange nkaba ndi impunzi y'umunyarwanda iri ntabwo nshatse kubavuga reka nivugire mu Bufaransa njye ngira amakuru menshi ariko nkabura uko nyakugezaho nifuza ko wankangurira abanyarwanda bahungiye muri Cameroon ubasigaye bariraye bamwe muri bo bakaba batangiye gupfa uburyo butumvikana nkaba navuga umugabo witabye Imana ejo bundi witwaga Munyankumburwa akaba yari umukwe wa Nsengi yaremye Dismas akaba ari umusaza wari warashinze ikigo cya secondaire kitwa ACG Karama Mushubati icyahoze ari prefecture ya Gitarama uyu musaza akaba yari impunzi mu gihugu cya Cameroon ikindi hari amakimbirane ari muri diaspora nyarwanda yo muri Cameroon aho abahutu benshi bayiyobotse barukurikiye za passport ikindi uyu mu bakurikiye za passport ikindi uyu mugore uyiyoboye mugirwa nake ya Saint akaba arya amafaranga y'inkotanye agakoresha abantu ku buntu badahembwa bamwe bakaba batangiye kwivumbura kubera igipindi babashukisha ntibabahe bityo hakaba hari bamwe bari kwegura babeshywe n'agatsiko gahagarariwe n'uyu mugore mu byukuri ni igihugu nabayemo imyaka reka sinyivuge nivugire ko ari imyaka 37 andi makuru nkazajya nyakumenyesha andi makuru nuko uyu mugabo nanone uba muri Cameroon witwa Bunani wahoze mu muryango wo kwa Habyarimana nawe bavuga ko ameze nabi afite uburwayi butazwi hakaba mu minsi ishize nabwo harapfuye umugabo witwaga Andre wacuruzaga aho bita esosi cyangwa esosi ntabwo namenya amasaku yaho nawe arwara indwara iramuhitana ibi rero tukaba dukeka ko bari kurogwa ku buryo bitumvikana urya musaza Munyankumburwa kubatamuzi akaba yarigeze kuba burgumestri wa komine Mushubati abagukurikirana bari muri Cameroon barebe uko baguha amakuru yandi mako nziko utarya iminwa aya makuru uzayatangaze abantu bariraye bahaye umwanzi
bahaye umwanzi bibagirwa ko ari we bagiye bahunga ibi byose akaba ari ugushaka gukama amafaranga izi mpunzi zimaze kugeraho ziriya nkotanyi zaranyiciye umuryango wose ziratsemba w'abantu reka mvuge abantu runaka gusa ndabona birenze amacumi abiri na n'ubu baracyari muri wese babajugunyemo natwe tubura aho tuvugira agahinda kacu okay uyu muvandimwe rero namubwiye nti gisubizo namuhaye namwe niwandikire Flora Karenzi yabigufashamo kuko nibo bafite uwo mushinga bakugira inama murakoze rero ku makuru narimbazaniye aka kanya kubira ko murabizi neza ko mako ntabwo nkunda kurazamo no gutinda ariko kandi mfite indi message y'umuvandimwe n'ubundi watanze amakuru ya kiriya kinywa maraso uko abivuga neza kuko jewe nshobora gushyiramo akama ko nkabikonjonjora reka nze nsome kuri message kugira ngo ntaza kwihenda kugira ngo ibintu bigende neza uyu muvandimwe rero mushuti wanje aragira ati hare akantu yavuze ati nyabuneka ntutange audio amajwi ariko abicanye ba okay ukwabo ubwo yakumenye gute koko okay umuvandimwe rero ntabwo ashaka ko ntanga amajwi kandi mu byukuri amajwi arahari nta nubwo yanyemere kuyahindura gusa igitekerezo cye nagitanze kuri uriya mwicanyi wa uyu mwicanyi kabombo uyu nguyu Innocent ariko akagira ati naho ubundi atagira akazi byari bitaramenyekana ne niwe wadutwaye umusaza nyetera biravugwa kabisa ariko bikabura gihamya none inkuru yabaye kimomo nuko rero bavandimwe ndagira ngo rero mwumve ko ubutumwa bwanyu nabutanze ariko kandi hari ubutumwa bw'umuntu uriya muvandimwe ukora ibiganiro bya twitoze demokarasi mfite ubutumwa bwe bwinshi cyane ntaratambutsa ngomba gutambutsa ibyo biganiro mujye mubyitabira kuko ni ibitekerezo bizima kandi bihamye abafite icyo munenga mukakinenga ku mugaragaro murakoze yari umuvandimwe wanyu mako tuzongera naho gutaha bye.